Ubusanzwe siporo ni ikintu kiza mu buzima. Siporo ituma umuntu akomeza kumererwa neza, akomeza kugira ubuzima bwiza. Siporo irinda umuntu indwara zitandukanye. Uyu munsi rero ndashaka kukubwira siporo 10 zagufasha mu kugira ngo igikorwa cyo gutera akabariro gikomeze kugenda neza. Siporo ya mbere ni cardio. Cardio ntabwo ari siporo imwe yihariye. Cardio ni za siporo zose cyangwa se ya myitozo yose ikorwa hanyuma igatuma umuntu ahumeka cyane, ahumeka vuba vuba, ukahagira, bityo umutima n'ibikorana nawo byose bikarushaho gukora neza. Hanyuma hari umwitozo wa swimming, koga, hari umwitozo wa abdominal cyangwa se siporo ya abdominal. Noneho umwitozo wa kane ni umwitozo mu cyongereza bita frog pose cyangwa se siporo ya frog pose. Ni siporo yo gusa n'uwicara ku ntebe idahari. Hanyuma hakaza siporo ya hinz. Iyi ni siporo ikorwa umuntu agerageza gukoresha aho amagufa ahurira n'andi. Haza kegels. Iyi ngiyi akaba ari siporo y'ingenzi cyane cyangwa se imyitozo y'ingenzi cyane ituma imikaya ikikije inda ibyara igumana ingufu, igakora neza mu gihe cy'akabariro, ikaba inafasha cyane cyane abagore mu gushimisha abagabo. Hanyuma umwitozo wa karindwi ni plank sport cyangwa se pompage. Haza noneho umwitozo wa munani, cat cow stretch cyangwa se cow stretch. Ni siporo yo gupfukama ukoze imfuruka igororotse ya degree 90, ugafatisha amaboko hasi hanyuma ukananura igice cy'umutwe. Donc uyu mwitozo wa cat stretch cyangwa se cow stretch ugufasha gusubiza ibitekerezo hamwe wenda kumera nka yoga. Siporo ya 9 ni pelvic thrust. Ni bwa buryo bwo kuryama ugaramye hanyuma ukagumisha hasi umutwe n'amaboko n'ibirenge, ahubwo ukajya uzamura ikibuno n'inda bikaguma hejuru umwanya munini, ukongera ukabimanura ariko utabikoza hasi wongera ubizamura. Siporo ya 10, ahangaha ho ntabwo ndi bukubwire ngo ni siporo. Ku nshuro ya 10 icyo ndi bugusabe cyangwa se ndi bubasabe mwembi mwebwe babiri mwashakanye ni ugukorana siporo.